Twongeye kubaha ikaze mwese mukomeje gukurikira gahunda za Buhuru Boy TV. Uyu munsi tuje gusubiza umukunzi wacu watwandikiye adusaba ko twazamutembereza umujyi wa Musanze cyangwa se tumwe mu duce two mu karere ka Musanze. Mbahaye ikaze. Aha ngaha tugeze tuba turenze ku muhanda uturuka ahantu bita mu Kinigi. Imbere gatoya hari ikigo cya Muhabura Polytechnic. Aya ni ukomeje gato nko muri metero 25 ugana imbere, hari sitade y'akarere ka Musanze, ni sitade Ubworoherane. Nkubwira ko iyi ngiyi ari sitade nziza cyane, ni imwe mu masitade meza cyane ari hano mu karere ka Musanze, dore ko ari nayo ya mbere hano muri Musanze. Nk'uko mubibona hariya imbere hari inzu cyangwa se inyubako ifite amabati y'umutuku, mu mpande isizwe ibara ry'umuhondo. Reka mwibutse ko iyi ngiyi ari inyubako y'urukiko, urukiko rukuru rw'akarere ka Musanze cyangwa se ingoro y'ubutabera. Aho ngaho iyo moto iri kwerekera, izo moto ziri kwerekeza mu mujyi wa Musanze neza rwagati. Iriya nyubako irimo kugaragaza amabati y'ubururu, reka nkwibutse ko ari inyubako y'ishuri rikuru rya polisi. Aha ngaha tugeze bahita ku magare. Nuramuka ugiye mu karere ka Musanze uzi neza ko urahagarara ahantu bita ku magare, ntuzaharenge, ntuzarenga aha ngaha. Iyo nyubako y'umweru irimo kugaragara niyo nakubwiraga y'ishuri rikuru rya polisi riherereye hano mu karere ka Musanze. Nk'uko icyapa kibigaragaje, nubishaka uze gusubiza inyuma urabibona neza ko ari Musanze Police College, ikigo gikuru cya polisi giherereye hano mu karere ka Musanze kabisa. Iyo modoka ya International, iyo bisi nini tunyuzeho, reka nkwibutse ko ivuye mu mujyi wa Kigali. Iki cyerekezo turimo kuganamo uba werekeza mu mujyi wa Kigali, ubwo birumvikana uba uvuye mu ntara y'Iburengerazuba mu turere twa Rubavu, Nyabihu. Nk'uko mubyibonera neza inyubako zirimo kubigaragaza, hano tugeze ni mu mujyi wa Musanze rwagati neza cyane. Urabona ko Musanze ifite amazu meza cyane, nawe niba utari wahagera nagushishikariza kuzagera muri uyu mujyi, umujyi mwiza w'ubukerarugendo, ukihera ijisho kabisa. Ni umujyi mwiza cyane. Nk'uko mubibona hano hari umuhanda uri mu kuboko kw'iburyo, aho ngaho iyo modoka imanukiye, reka nkwibutse ko umuhanda ujya Kigali turawutaye, ahubwo duhise dukatira mu muhanda uri mu kuboko kw'iburyo, uyu muhanda ukaba werekera muri gare ya Musanze, gare nziza cyane. Reka tureke abantu babanze batambuke, tugomba kubahiriza amategeko y'umuhanda. Turakomeje twebwe. Nk'uko mubibona, urabona ko amarembo ya gare tuyinjiyemo. Hano tugiye muri gare nziza cyane, gare y'akarere ka Musanze. Ahangaha turi muri gahunda yo kujya tubatembereza uduce dutandukanye tugiye dutandukanye two mu Rwanda. Niba ubona ari ngombwa, kanda subscribe kugira ngo n'ahandi hantu utari wagera cyangwa se ahandi hantu wageze ariko ukaba uhakumbuye, ujye uhabonera ku gihe. Thank you.